Kuba ushishikajwe no kumenya ibijyanye n'ikoranabuhanga biranshimishije. Hashize imyaka itari mike abaturage na leta bahaha mu buryo bwo guhinduranya. Ni ukuvuga uwabaga afite ibishyimbo ashaka ibirayi yegeraga ufite ibirayi akamuha ingano runaka y'ibishyimbo, nawe akamuha bya birayi. Nyuma gato aho ibiceri n'inote biziye byoroheje ubu buryo. Ntibisaba ko uhindurana na mugenzi wawe ishati ku ipantaro, ahubwo umuha amafaranga akaguha ipantaro. Gusa uko ikoranabuhanga rigenda rivugururwa, dusa nk'aho turi kugenda dusezerera inote n'ibiceri, ibintu bishobora kuzagezaho nta muntu ugira amafaranga agaragara uretse imibare kandi nayo ya elegitoronike. Uyu munsi mu bihugu byateye imbere biragoye kubona iduka ridafite ibyuma byishyuza hakoreshejwe amakarita. Hifashishijwe uburyo bw'ikoranabuhanga, amafaranga azerera mu kirere aho nta kintu kiyafashe mu buryo butagaragara, maze agahererekanwa ava kuri banki asubira kuri banki. Hifashishijwe imibare runaka iba iguhagarariye muri banki, iyo mibare niyo ikora ubucuruzi mu cyimbo cyawe. Iyo ufunguje konti muri banki, uba usa nk'ugiye guhagarara mu byuma by'ikoranabuhanga kugira ngo ucunge amafaranga yawe. Ariko kuko bitakorwa muri ubwo buryo, ukeneye byihuse ikiraro kizajya kiguhuza na banki mu buryo bworoshye. Ikarita igendanwa iriho agacipu gato kabitse amazina na nimero zikuranga, kakabika n'umubare w'amafaranga wabikije muri banki iri i Londres mu Bwongereza. Debit cyangwa credit card, amakarita y'ubwoko bubiri atangwa na banki cyangwa ibigo by'ubucuruzi bikora nk'amabanki. Nubwo ikarita yaba Visa, Mastercard, American Express cyangwa ubundi bwoko, zose ziba ziri mu moko abiri. Tudatinze, reka tuvuge ku makarita asa ariko adakoreshwa kimwe. Iyo ugiye muri alimentation ugahaha, warangiza ugakoza ikarita ku kuma gashinzwe kukwishyuza, bitewe n'ubwoko bw'iyo karita amafaranga ava ku ikarita mu buryo butandukanye. Benshi muri twe amafaranga ahita ava kuri konti zacu ako kanya ugikozaho ikarita. Iki gihe ikarita utunze iba iri mu bwoko bwa debit card. Ubu ni ubwoko bw'ikarita buha uburenganzira nyir'ikarita kwishyura ikiguzi kitarenze ku mubare w'amafaranga afite muri banki. Niba ufite 100,000 muri banki ukaba ugendana ikarita ya debit, ntiwemerewe kugura kompiyuta y'200,000 ukoresheje ikarita yawe, keretse wongereye amafaranga ufite muri banki. Gusa siko bimeze ku bantu bitwaza amakarita ari mu bwoko bwa credit card. Aba bagura ibyo bashaka bitewe n'umubare batagomba kurenza, nubwo baba badafite amafaranga ahagije kuri konti zabo. Ariko se bica mu zihe nzira kugira ngo ufite debit iriho amafaranga n'ufite credit itariho amafaranga bose bahahe kandi bigende neza? Twabivuze, iyo uhahishije debit card amafaranga ava kuri konti yawe akajya kuri konti y'umucuruzi ako kanya mu gikorana amasezerano. Ariko kuri credit biratandukanye, kuko amafaranga atava muri konti yawe, ahubwo banki cyangwa ikigo cy'ubucuruzi cyaguhaye iyo karita nicyo cyishyura amafaranga yose wishyuzwa, maze ukazayishyura nyuma y'igihe cyashyizweho. Iyo igihe kirenze utarayishyura, hiyongeraho amande n'inyungu ku mafaranga wagombaga kwishyura. Niba waragombaga kwishyura 50,000, bitewe n'amande cyangwa inyungu mwemeranyijwe ushobora kwishyura 57,000. Kuko aba ubu ari ubwoko butandukanye bufite ibyiza n'ibibi. Mbese izi zombi zirushanwa kuki? Mu bijyanye no gukoresha amafaranga ufite cyangwa se kugenzura uburyo ukoreshamo amafaranga, debit card aha niyo ifite umwanya, kuko ukoresha ayo ufite kuri banki, bivuze ko utahaha ibiremereye ibirusha uko umufuka wawe uhagaze, mu gihe credit card ukoresha umubare urengeje ayo ufite ako kanya. Ni ukuvuga ko ufite credit card mbese uba usa nkaho ufite ideni n'ubundi, uba wemerewe kuguza amafaranga, wamara kuguza ukazayishyura igihe runaka. Mu gihe cy'ibizazane credit card iba nziza. kuko iguha amafaranga mu buryo bw'inguzanyo, ugakemura ibibazo byawe, maze ukazishyura amafaranga mwemeranyijwe hiyongereyeho inyungu niba waratinze kwishyura. Ku bijyanye n'umutekano, mu gihe hagize ikiba ku ikarita yawe, credit card ijya iba nziza, kuko umuntu wakoresheje ikarita yawe yishyura atari wowe cyangwa se utamuhaye uburenganzira, mu gihe azi PIN yawe, ufite uburenganzira bwo guhagarikisha iyo transaction mu gihe itariki ntarengwa itaragera. Aha ni nk'igihe utaye ikarita yawe. Gusa siko bimeze kuri debit, kuko amafaranga aba yamaze gukatwa. Ikindi kandi mugomba kumenya kuri debit cyangwa se credit card ni uko ibyiza bya credit card, uba ufite umutekano, ndetse ukajya umenya buri ko ukoze transaction, kuko iba byibika, bifite ahantu bigenda bikabikwa, ku buryo igihe ubikeneye wongera kugira kubihamagara, maze ukamenya neza uburyo wakoresheje amafaranga. Ikindi cyiza kuri credit card ni uko credit card iguha ibihembo buri uko ugize ikintu ugura, ndetse ikaguha n'amanota, ibintu bigenda byongera umubare runaka w'amafaranga ushobora kuguza. Nguko rero, nguko uko amakarita dukoresha muri banki ahagaze. Ariko uretse gukoresha ikarita, ndagira ngo mbibutse ko cyangwa mbamenyeshe ko wifashishije telefone yawe ufite uburyo bwo kwishyura niba waba wibagiwe ikarita yawe, wifashishije icyitwa NFC cyangwa se Near Field Communication. Wakwishyura ukoresheje Android Pay, Samsung Pay na Apple Pay. Gusa ibi nabyo bisaba yuko ikarita yawe uba wamaze kuyandikisha muri telefone yawe. Gusa hari n'ubundi buryo bwo kwishyura ibintu byo kuri murandasi, aho ukoresha ikarita ariko mu buryo buri soft, urabanza ukayandikisha cyangwa ukifashisha umurongo w'itumanaho ukoresha. Aha twavuga nka mobile banking, PayPal, Google Pay, Paytm, MTN Mobile Money, Airtel Money n'ubundi buryo bushyirwaho hagamijwe kugabanya ibiciro. Uyu munsi dufite ibigo bitandukanye bisinyana amasezerano n'amabanki tubitsamo kugira ngo batugezeho amakarita ya banki. Aha twavuga nka Visa Card, Mastercard, American Express n'ibindi. Credit card, debit card ni amahitamo yawe mu gihe ushaka kuba wakoresha amafaranga yawe. Abantu bakora ibijyanye na business, credit card ni nziza cyane, kuko mu gihe wagize ikibazo ishobora kugufasha ikakuguriza amafaranga ugakemura ikibazo cyawe. Waba uri umukozi mwiza, ukishyura amafaranga mbere yaho, bikagenda bikongerera agaciro ku ikarita yawe. Nk'uko bisanzwe rero, ikoranabuhanga ni ikintu cy'ingenzi cyane, kuko ikoranabuhanga ryoroshya imibereho yacu. Urumva ko niba ugiye ku iduka, ntabwo ari ngombwa ko ujyana imibandari y'amafaranga. Ikarita yonyine, agakarita kamwe cyane ndetse gatoya kajya mu mufuka, karoroshye kukitwaza, ariko ukaza kuza utwaye imodoka y'ibintu. Uyu munsi kujya mu ngendo runaka ntabwo bigisaba yuko ugenda witwaje amafaranga menshi, yaba kuri moto cyangwa se mu modoka. Murabizi, tap and go, hariya ukozaho ikarita ukagenda, uba wishyuye, ariko ukishyura mu buryo bw'imibare, ntabwo ari amafaranga uba wayagendanye, kuko inzara ishobora no kwicira hariya mu modoka, ntubashe kubona ikintu ugura. Urumva ariko rero yuko ikoranabuhanga rigenda ritworohereza. Ntabwo twavuga ko utakwitwaza cash, kuko niyo mpamvu nayo aba ariho, ariko uyitwaza nko mu gihe nyine ukeneye guhaha ahantu hatari ibi byuma by'ikoranabuhanga. Nko mu gihugu cyacu ibi byuma ntabwo biraba byinshi, ariko ndemeza ntashidikanya ko uko ikoranabuhanga rigenda rizamuka, ndetse igihugu cyacu kikamenyekana ku ruhando mpuzamahanga, tuzagenda tumenya uburyo bushyashya bwo kuba twakoresha cyane, kandi n'uburyo butworohereza mu mikorere.